Mama wanjye yari umuhanga mu kwigisha gukorana umurava ndetse n'imbaraga nyinshi tukiri batoya, ariko twizeraga kwigira ndetse no kurangiza imirimo cyane ko ariyo yatumaga tubaho uko byamera kose, kugira ngo tugere aho tugeze cyangwa se tugire ibyo twari dufite. Byose byadusabye gukora cyane kandi neza. Ibyo yizeye rero byahinduye uburere bwanjye ndetse n'imyitwarire yanjye, binyigisha cyane gushimangira ubwitange bwuzuye mu bikorwa byanjye. Crystal Ramos, umutoza mu by'ubuzima bwo mu mutwe mu kigo cya Headspace, asobanura kunoza umurimo nk'ubushobozi bwo gushyiraho intego ndetse no kugumya kuzikurikiza kugeza zigezweho mu bikorwa umuntu aba ari gukora byose. Ukurikije Ramos rero, kwitanga, guhindura imyitwarire, gukora neza ndetse no kuba umunyabworoherane ni iby'ingenzi cyane mu gutera imbere kwa muntu. Ndabasuje kandi mbaha ikaze mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life. Ni mu gihe twahariye iterambere rya muntu cyangwa se personal development. Uno munsi wa none tugiye kurebera hamwe uburyo umurimo unoze ushobora guhindura umwuga ndetse n'ubwenge bwawe. Niba bakusanyije kandi ugiye kubibagezaho, ndi Muhire Psychologist. Mbaha ikaze. Kurota ku byifuzo byawe ni ikintu kimwe, gufata ingamba zo kubigeraho nacyo ni ikindi. Dore uburyo butandukanye rero ndetse n'impamvu ugomba guteza imbere kunoza umurimo kugira ngo ugere ku byo wifuza kugeraho mu buzima bwawe. Ushobora kwibaza ute se ubundi ni ibiki biranga umurimo unoze? Jeremy De La Rosa, umujyanama mukuru mu by'ubuzima bwo mu mutwe, avuga ko kugira indangagaciro nziza zo gukora cyane bishobora kugufasha kugera ku kazi ufite imbaraga, ubutwari mu kazi ndetse no gukemura ibibazo. Kugira indangagaciro nziza bigizwe cyane n'imyitwarire myinshi ituma ugera ku ntsinzi ndetse no gukora neza aho ukorera. De La Rosa asangiza bimwe rero mu biranga izi indangagaciro. Icya mbere ni ukwizerwa ndetse no kugira umurava. Gukurikirana ibyo wiyemeje byubaka icyizere. Avuga ko iyo abandi bagufitiye icyizere bitera ubushake bwo kuguha igihe cyabo, kwita ku byo uvuga, ingufu zabo ndetse n'ibitekerezo byabo byose bakabiguhundagazaho. Ingero ni nko kubahiriza igihe cy'akazi, kurangiza inshingano zawe ndetse no kugera ku kazi ku gihe. Ikiruta byose, iyo ubwawe wifitiye icyizere, icyizere cyawe kiriyongera, ubwoba bukagushiramo kandi gufata ibyemezo bikoroha. Ikintu cya kabiri, harimo kuba umuntu wihanganira impinduka. De La Rosa agaragaza ko sosiyete iri guhinduka byihuse, bikagera no ku kazi ko kuri iki gihe. Kuba umunyabworoherane rero ni ingenzi cyane mu guhangana n'izi mpinduka. Itegure gutsinda wemera ko ibintu bidahoraho uko biri, wemera kurekura imyitwarire n'imyumvire ishaje itakikubereye, kandi ugerageza guhora utekereza ibitekerezo bishya. Mu kurekura ibyo ukunda n'agace kawe k'ubwinyagamburiro, uzabona uburyo bwiza kandi bushya bwo kubona ibintu, ubuhanga ndetse n'ibisubizo bishya. Ikintu cya gatatu ni ukugira ubuntu ndetse no kwiyemeza inshingano. Ntuzamenya byose kandi uzakora amakosa, ibyo ni byiza. Menya ko ibingibi atari ikimenyetso cy'agaciro kawe, ndetse no kugerageza amayeri mashya byagufasha cyane, ahubwo ni amahirwe yo kwiga kunoza ndetse no kwiyemeza aho ushobora kunoza ibintu ndetse no kugerageza amayeri mashya byagufasha. Kubikora bikomeza cyane umubano wawe n'abandi, kandi byubaka umubano mwiza n'abakiriya bawe cyangwa se abo mukorana. Ikintu cya kane ni ubushake bwo gukorana n'abandi. Tubaho mu isi igizwe na byinshi, ufite ibice byinshi by'imikorere bihora bihura mu buryo bumwe cyangwa ubundi: ubukungu, ikoranabuhanga, imibereho myiza, amategeko cyangwa se ibidukikije. Ubushobozi bwawe rero bwo gushyigikira ndetse no gukorana n'abandi ni ingenzi cyane. Ubwo bushobozi utawufite, ntushobora kuba umukozi mwiza w'itsinda ngo urwanye ibibazo hamwe n'abandi.
kubera ko ibingibi bisaba itumanaho ryumvikana kubahana umurava ndetse no kugira inyungu nyayo mu mibereho myiza y'abandi. Ikindi kintu no kwihangana bishobora koroha rimwe na rimwe kuko akenshi bisaba kugerageza inshuro nyinshi kugira ngo ibintu bigende neza niba ari mu buzima ubucuruzi cyangwa se mu mibanire. Ibihembo bikomeye cyane bihishwe inyuma y'umubabaro cyangwa se nyine yo gukora cyane. Kugira imbaraga nyinshi ndetse no guhangana n'ibibazo n'imbaraga zihariye, ibingibi bikaba byagufasha kugera ku bigerwaho bitangaje bya bindi nyine bitagerwaho na buri wese kuko bigerwaho n'uwavunitse gusa. Reka noneho turebere hamwe ibyiza byo kugira indangagaciro z'umurimo unoze. Kwimakaza umurimo unoze ni ingenzi cyane kuko ushobora kubona umusaruro ufatika kandi ukazamura isura yawe nziza mu kazi. Uko isura yawe izamuka ugaragaza ko ushobora gufata inshingano ndetse no kuzamura umusaruro wawe, bigatuma rero uba mwiza cyane ku kazi kawe. Kugira imyumvire myiza ku murimo unoze bigufasha gutegura ibyo ukora, imirimo ndetse n'igihe cyawe neza kugira ngo ubashe no gukemura ibibazo mu buryo bwiza ushimangira imyitwarire myiza. Nubwo hari ibihe bidashobora kubura umuhangayiko cyangwa se kwigunga ibituma ubura umwanya, ndetse ushobora no kwishingikiriza ku murava wawe wo gukora vuba kandi kare kugira ngo urangize inshingano yawe. Niyo watanga impamvu burya kuko ubusanzwe ukorana umurava kandi ntacyo usiga inyuma, abantu benshi batangira kukwizera bizeye ubushobozi bwawe, bubaha ibyo uvuga ndetse bakanashimishwa n'ingufu zawe ndetse bakanashishikarira muri byose byawe. De La Rosa avuga ko imbaraga zawe zishobora gufungura amahirwe yo kongera umushahara, kuzamurwa mu ntera, ubufatanye cyangwa se kubona akazi wifuza. Ushobora kuba wibajije ute se nagera kuri ibi ngibi gute? Reka noneho turebere hamwe uko wagira indangagaciro nziza zageza ku rwego rwo gukora umurimo unoze. Niba udafite indangagaciro zo kunoza umurimo, biroroshye cyane kumva ufite ubushake bukeya bwo gukora nabi cyangwa se gutanga umusaruro utari mwiza. Izi ndangagaciro rero ni ingenzi cyane kugira ngo ukomeze ugire imbaraga, umusaruro ndetse n'akazi keza. Iyo wita cyane ku ntego zawe, abo mukorana n'umusaruro wose birigaragaza, biroroha cyane kujya mu kazi kawe ufite imyitwarire myiza ndetse n'ubwitange bwiza. Ramos avuga ko umuntu ashobora kwiga kugiriza indangagaciro yibaza impamvu akora ako kazi ndetse n'icyo ashaka kugeraho mu buzima. Kwibaza ndetse no kwisubiza ibi bibazo mu mutwe wawe bigufasha cyane kugena uburyo bw'imyitwarire izagufasha cyane mu buryo ukoramo. De La Rosa we asangiza ibitekerezo akoresha mu myitozo ye yo gutoza abantu barimo na ba rwiyemezamirimo ndetse n'abakozi b'imiryango. Binyuze muri ibi bikorwa bikurikira harimo gushyiraho icyerekezo cyo kumenya uri we ndetse n'icyo uhagarariye mu buzima bwawe, sobanukirwa uri we ndetse n'icyo wifuza mu buzima bwawe. Ese ni umurava ushaka kugeraho? Ni ukubinyangamugayo se? Ni ugukora neza? Ni ukwihuta mu byo ukora? Ni uguhanga udushya se? Urashaka ibijyanye n'impuhwe se? Gerageza gutekereza wowe ukora neza cyane n'uko uwo muntu yaba ameze, hanyuma uzajye buri munsi ukora ibyo wahisemo bihagarariye uwo muntu mwiza wifuza. Ikindi kintu cy'ingenzi cyo gukora ni ugukora imyitozo yo kwiyemeza. Kuba wizeye ikintu ndetse no kugikora ni ibintu bibiri bitandukanye. Buri munsi wiyemeze gukora ibikorwa bito bishobora kugerwaho byubahiriza intego n'ingamba zawe. Mu gihe runaka iyi myitwarire izahinduka imyitwarire ihoraho kandi izatanga inyungu nyinshi mu buzima bwawe. Ikindi kintu cyo gukora ni ugushyiraho imipaka. Yibutsa ko ari ngombwa cyane kwihagararaho ku bintu bikurangaza harimo nk'imbuga nkoranyambaga, imeri ndetse n'inama zitari ngombwa. Menya neza kuvuga oya iyo bikenewe kandi wiyemeze gukurikira ibyo wihaye gukora kugira ngo urangize imirimo yawe cyangwa se inshingano zawe vuba.
Ikindi kintu ngo cy'ingenzi ni ukwikikiza abantu bafite icyerekezo n'indagaciro zo kunoza umurimo. Kwikikiza rero bagenzi bawe ndetse n'abakozi b'itsinda ukorera mu musangi indagaciro n'imyitwarire yo kunoza akazi, imbaraga zabo nziza n'ibitekerezo batanga bishobora kugufasha cyane kuguma wibanda kandi wishyiraho intego nziza zo kugeraho. Hari uburyo rero bwo kwiteza imbere ndetse no kugera ku ntego zawe. Ubuhanga mu myitwarire y'akazi burya ngo bufasha cyane kugira ibyishimo. Ubushakashatsi bwakozwe mu 2022 bwerekanye ko ibyishimo ku kazi bigerwaho n'icyo bita kwibona mishusho nziza y'umuntu unoza akazi. Burya ngo hakureba akazi nk'itegeko ryo kubahiriza, ahubwo kareba nk'ahantu heza ho gukarishya ndetse no guteza imbere ubumenyi bwawe. Burya iyo ugeze ku ntego ukoresheje imbaraga zawe zo mu bwonko, ubwonko bwawe burekura ibizwi nka dopamine. Uyu nguyu ni umusemburo w'ibyishimo. Uyu musemburo rero utuma ubasha kugira ibyishimo, bityo niba ari ugukora neza akazi kawe ka buri munsi cyangwa se gukora imishinga, gukora ibyo bintu bikugeza ku byishimo, bimwe bituma ukomeza no kunoza akazi kawe. Uyu mwanya burya ngo ni ingenzi cyane muri iki gihe, kuko muri iki gihe sosiyete igenda yitandukanye cyane n'umuco wo gukora akazi igihe kirekire, kugira ngo hirindwe kunanirwa kw'abakozi bato. Muri iki gisekuru cya Generation Z hari ukwemera gukomeye kuzwi nka quiet quitting. Ibi ngibi ni ukunenga igitekerezo ko akazi ari cyo cy'ibanze cyane mu buzima. Mu buryo bwiza, izi ndangagaciro zishobora gushyiraho imbibi zikomeye cyane hagati y'akazi n'ubuzima bwite. Guharanira rero gukoresha igihe cyawe neza ndetse ngo n'uguha akazi kawe agaciro gakomeye, kuko nyine ngo uba urimo gushaka umunezero mu buzima. Dushobora kwibaza tuseze n'ubuhe buhanga bw'imyitwarire y'akazi bufasha cyane gutsinda. Ku ikubitiro Dera Rosa asaba ko ushishikajwe cyane n'akazi kawe, kuko ngo byagufasha gushakisha ubumenyi bushya. Asobanura ko kuba inyangamugayo, kwitondera ibitekerezo ndetse no kwihatira kugira isuku bifite uruhare runini cyane mu mirimo yawe ya buri munsi. Burya ngo abakemura ibibazo bakomeye ni abantu bagira ubushake, biyobora, batekereza imbere kandi bashyira imbere cyane ibisubizo. Avuga ko mu gufata iya mbere ukamenya ibyo uzakenera mu gihe kizaza ndetse no gushaka ibisubizo mbere y'uko bisabwa, uyobora inzira igana imbere, gukumira gutinda, kugabanya impagarara mu kazi ndetse no kwihuta cyane mu iterambere. Ibi ngibi burya ngo ni ingenzi cyane mu kunoza imyitwarire myiza y'akazi. Reka dusuzume uburyo imyitwarire y'akazi myiza ishobora kugaragara mu myuga itandukanye. Mu burezi ishobora kugaragara kuri mwarimu w'ubumenyi wishimira mu gukora igerageza rishimishije mu ishuri cyangwa ashimisha abanyeshuri. Mu bucuruzi bishobora kugaragara ku washyizeho ikigo uhora yihatira kugera ku ntego ze, akora amasaha yose kugira ngo agere ku ntego ze. N'ubundi nk'uko Ramos abivuga, hari izindi nkingi z'ingenzi cyane ushobora kongera ku myitwarire yawe y'akazi kugira ngo utange umusaruro ufatika. Kwivugira, ibi ngibi bigufasha gufata umwanya wawe mu kazi, ukuhuza n'abandi ndetse n'imishinga uriho urakora. Harimo gushyira imbere ndetse no kugira gahunda mu mitekerereze yawe. Gabanya igihe n'imbaraga zawe mu bikorwa byihutirwa kugira ngo wite cyane ku kwiyitaho mu gihe ugihanganye n'inshingano zawe. Kwiga kugera ku kuba inararibonye mu bijyanye n'akazi kawe nabyo ngo ni ingenzi. Mu gukomeza kwiga ushobora kubona ibitekerezo bishya ndetse no kwagura imiyoboro y'ubumenyi n'andi masomo. Ibi ngibi bigufasha kubona aho utabona neza, kumva uko abandi babona akazi kawe ndetse no gukora mu rwego rw'umwuga. Twakwibaza tute se ni ryari kugira indangagaciro nziza zo kunoza umurimo biteza ikibazo? Nubwo kugira imyitwarire myiza y'akazi bishobora kugufasha cyane gutera imbere mu kazi, bishobora kugira ingaruka mbi cyane mu buzima bwawe bwite ndetse n'ubuzima bwo mu mutwe iyo utabyitwayeho neza, ndetse ngo
unabihuza n'imibereho yawe isanzwe. De la Rosa avuga ko kugira indangagaciro mu kazi bishobora gukurura kunenga abandi cyane, gukunda akazi birenze urugero, ndetse no gushaka gukora neza buri gihe ku buryo iyo byanze bikubabaza cyane. Kwirinda iki kibazo rero asaba kwigirira impuhwe, gushyiraho intego zifatika ndetse zigerwaho, ndetse no kwishimira ibyo wagezeho niyo byaba bituma. Kwitangira akazi igihe kirekire ndetse no kwirengagiza ibyo ukeneye mu buzima bwawe bwite bigira ingaruka ku buzima bwawe bwo mu mutwe ndetse no ku mubiri. Kwirinda kunanirwa rero agira inama abakiriya be kugabanya imirimo ndetse no kwita cyane ku buzima bwabo, ibyishimo, ababo ndetse n'ibikorwa bituma baruhuka nko gusura abandi ndetse no gukora imyitozo ngororamubiri cyangwa se gusoma ibitabo. Kwitwararika cyane ku myitwarire yawe y'akazi ishobora gutuma ukora cyane kandi ukanenga abantu batabasha kugera ku muvuduko wawe. Ibi ngibi ngo bishobora kukubuza kumva ibyumviro by'abandi ndetse no kwita ku gukora gusa kuruta ubundi buzima. Gucira abandi urubanza hashingiwe ku myitwarire yabo y'akazi bishobora guteza umwuka mubi ndetse no gukuraho ubumwe mu itsinda ryanyu. Gera Rusa rero avuga ko kwita cyane ku mutekano wawe kandi wubaha uburenganzira bw'abandi bwo kugira imyitwarire itandukanye bishobora kugira akamaro gakomeye ku kazi kawe ndetse no kumva uhawe agaciro. Nimugana ku musozo, gukomeza kugira imyitwarire myiza y'akazi bishobora kuba ikintu cyiza gikomeye kandi cy'ingenzi mu buzima bwawe. Mu kwiyemeza no gushyira mu bikorwa intego zawe, ushobora kubaka imyitwarire kugira ngo ubone intego zawe zigera ku musozo. Iyo ukoresheje imbaraga zawe neza burya ushobora kugera ku nzozi zawe ndetse no kubona ubwigenge bwawe bwite. Iki ni ikiganiro Psychology for Better Life. Ni mugisha twahariye iterambere rya muntu cyangwa se personal development. Nimba wagikunze kora like, kora subscribe kandi nimba utarayikora kugira ngo ibyo dushyizeho ujye uhita ubibona. Udufashe kandi gusangiza abandi kugira ngo nabo babimenye ndetse twaguke. Niba ushaka kutuvugisha twandikire muri comment, cyangwa se ukeneye ko tuguza n'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe cyangwa se mu mibanire, nabwo ushobora kutwandikira cyangwa se ukaduhamagara ukoresheje nimero tuba twatanze aho hasi. Naho gutanga ikindi kiganiro njye bakusanyije kandi wabibagezagaho, ndi Muhire Psychologist. Ciao ciao.